kararongora ibyanjye bimarwa n'umukeno ibyo byose byabaye imitangire yisabe mugasazi w'ishema rishengura mugasazi ushigisha bishanga ntabwo wigera kuganira intwari yitwaje urugo yisabe reka unasaze ishema ry'ababyeyi iminsi yawe yarangaburiye ntugashabure urarenga mpinguka aho uyereje sizagutegwa hubure urazura renze waragiye ugahaza none iminsi bikabe kwanduranye irateye wowe utaranebye mu nama ubonye maze gutaguza mugasazi w'ishema rishengura mugasazi ushigisha bishanga ntabwo wigera kuganira intwari witwaje urugore mugasazi udatangwa ikibunda cyabuditse kuva kera ntiwigeze ukangwa n'ibizanga byaruhuza agahora iyo udahari turasenga waba utashe tugasusuruka nta kintu ukanga iyo tuzi twa kuko n'ubundi uri myugariro mugasazi w'ishema rishengura mugasazi rushigisha bishanga ntabwo wigera kuganira intwari witwaje urugore isamuye ibyo ntibikira umuntu ugiye ntacyo dupfa kandi ari wowe gusa nizeraga ese n'inyijyana utwaye umutima kigatuma ugenda utanamye waretse ukazagenda habona nageze iwanyu byari ku manywa ndetse no kugusaba byari ku manywa imbere ya polisi byari ku manywa none kugiye muri joro iwanyu baza mvuga iki mbabarira shenyu mbwira ikikujyanye niba ari bagenzi bawe bagushutse niba ari kaberuka wamwimye amatwi niba ari nenzi wamwimye amatwi bahunga bose barere icyo bashaka ni ukudutanya
nzamusabe azahimba ndabizi mwana wa mama iruka mu bimba mwana wa mama irukana ikibayaga mwana wa mama irukanye urubuga mwana wa mama ndirwunguka iminega mwana wa mama isome salizega yabini mwana wa mama salizega yabini mwana wa mama tuzitura wacharo waruburacho rwose musikura za musabe azahimba ndabizi mwana wa mama